Yesu! Apo ndabona nta muntu uranafungura. Urabizi neza nta muntu uhari? Ndabizi neza, ahantu maze imyaka 8 bakora iperereza, nta muntu amasaha, nta muntu wahasanga. I Kigali hari abantu basiga inzu ifunguye bakagenda. Sikwaseka. Igihe turimo wasiga inzu ikagenda. Will you keep quiet? Aho mugabo koko? Ni ukuri kw'Imana. Se ko umuzimu wanjye waje ukakushaka? Bigira ikibazo, tugiye kugenda twinjire dufate ibyo turakenera, duhite dusohoka. Uvuze ingingo nzima rero, ariko ko se kutabitekereje? Itonde bazi imbere. Ayé mi, tèmi bá mi. Wese wabanje imbere kari wanjye. Ninde wazanye iyi deal? Ari nyine ubizi ko nta bantu babamo. Nyereke nisubirire yose. Oya, aho ngaho wari ubyishe. Nuko rero. Ngaho banze imbere tugende. Sawa, unzi inyuma. Nta kibazo. Utarimo uraza se? Ukora iki? Urabikubye aka kanya. Ibiki? Fúnkẹ́. Nanyanya urabona tuza ngaha muri ni bato. None se itonde ko witwaje intwaro nawe nitwaje? Mu bwenge buke bwawe nyine. Ushatse kumbwira ko njyewe nibamfata bari bwankubite njye nyine we wagiye? Ndetse uragufata ahangaha nta muntu urariko. Cyangwa tugende abantu kugira Ese undi ko nta muntu uhari wajya ukabyiruka ukansanga hano hanze? ngo twitwagirane abantu iki. Ntacyo, kanze tugende da, tugende. Uri mu biki? Ntabyo ubona naremerewe kuri ibi biri hanze. Mbese turabimaze iki? Iki gikora iki kirahinga, ni icyo gukubuza, iki ngiki ni icyo koga. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Mbese mu rugo urabibura siko rwose tugende. Hanyuma se ibyo ugiye kureba byo ntabyo ufite iwacu? Sawa, tugende. Aka ngaka ndagakeneye. Will you keep quiet? Si iki gihora n'inzara. Apostle, we hear of this. Ikibazo se? Inda yawe niyo izakwica. Apfuye hano si ibyo ngibyo ubona rwose. Tuza, tuza. Nanabuze umuntu unyibasha, mwenda ndamubonye. Nakubwiye se kandi ko tuje kukuba? Mwaje gukora iki aha ngaha? Ni ku isoko ko mbona murambuye, mwaje koza ibyombo? Bose ni ukuri nta muntu waje kukwica. Umva, mwaje koza ibyombo, mumaje kubyoza muhita mubijyana, ko nta mazi mbona, ko nta mazi mbona. Umva mbabwire bakuru, bakwita nde ubundi? We bakwita nde? Ndere yumva je, ntabwo mwumva. Bakwita nde? Bakwita nde wewe? Kaje jene. Jejeni? Kaje jene. Kaje, kaje koko, uraje ukabona. Bakwita nde wewe? Bwoko bw'inkuba, nkuba zahe zigiye kugukubita izo nkuba zawe? Mbaza iki? Dore n'umwanzi. Ana navuze ngo nzafata umujura, navuze nzamufata pe. Ko nawe rero ubwoko bw'inkuba aho bwari ikigoryi, icyo mufite ni iki kino, ni icyo guhatisha ibirayi. Icyuma cyanjye mba nkubwire musore, mba nkubwire. Urangira iki? Iki se wowe nta n'isoni nshaka kudutwara? Niba uri na nyiri urugo. Ubwo urumva nteye ubwoba dyeri. Ngo bro, niba ari inzu ari iyawe ntabwo bikwiye. Ayé mi, tèmi bá mi. Nta bintu byinshi. Ntabwo bikureba. Bose dore n'uyu wanzanye. Ako sha, no muri kasongo naguhanura sha, nakufashe nakizirika ahubwo ngo nzirike abajura. Ayé mi, tèmi bá mi. Urashize noneho. Salamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.